rya Pasika. Yesu ashimwe. Uyu Yesu rero wapfuye n'uw'Imana yatanzwe ngo azatubere igitambo. Mu yandi magambo, mu isura twagaragaragamo y'ibyaha tuyivemo, ahubwo tugaragare turi abana b'Imana. Yesu ashimwe. Naje kureba n'usanga ntabwo ari gusa kubona mbere y'uko urupfu rwa Yesu kubaho hari abandi bantu babayeho yewe bagakorera Imana neza, ariko baje gupfa batabonye Yesu. Ndashima Imana kubera ko nakutse ku ngoma ya Yesu. Nishimye numvise nicaye hariya n'umanyakuru n'umva ribaye rikuru kandi turarisangiye. Reka dukomere Imana amashyi cyane nk'abantu dusangiye ibikuru. Icyigisho mfite uyu munsi Imana yashyize ku mutima wanjye iravuga ngo ibyo Yesu yari yaravuze, uyu Yesu wapfuye kandi ntaheranwe n'uko akazuka, ibyo yari yaravuze mu gihe yari akiri kumwe n'intumwa. Yesu ashimwe. Haleluya. Turaza kureba rero mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice yaho turareba ibice 14. Yesu ashimwe. Ariko ntabwo twatinda, turasoma umutwe w'amagambo gusa. Yesu ashimwe. Umutwe w'amagambo gusa. Yesu ashimwe. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 14, hanyuma turasoma umutwe w'amagambo gusa. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Haje kugira uwaba hari yaturebera n'ubundi 14-20 bakaba yitegura akaza kudufasha, ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ashimwe. Yesu ni inzira y'ukuri n'ubugingo. Haleluya. Haleluya. Amen. Agira udufasha dusomere 21 ibyo bice 14-21. Reka dusome mu izina rya Yesu. Yohana 14 umurongo wa 21 haravuga ngo ufite amategeko yanjye akayitondera niwe unkunda, kandi unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda mwiyerekeye. Amina. Amen. Yesu ashimwe. Haleluya. Umutwe w'amagambo muri bino bice 14 harimo abantu babo Yesu ni inzira y'ukuri n'ubugingo, ariko wagera hasi niba waba ari sous-titre haba ngo Yesu abasezeranya kubohereza umwuka wera. Amina. Iri jambo ryo nashaka kuvuga ngo Yesu abasezeranya kubohereza umwuka wera. Yesu aza gutangiza umurimo yarimo wivuga butumwa, ageze mu Bayuda cyangwa mu Bayisiraheli yatangiza umurimo, arangije agera n'ubwo aganiriza, agera n'ubwo ababwiriza cyangwa abaturage banigishwa. Yesu ashimwe. Abaganiriza ibintu byiza, agerageza gukora ibintu n'ibitangaza, ariko kubera ko yarazi ko atazahorana nawe, atangira kureba uburyo ki barushaho kumukunda. Muri uko kumukunda atangira no kubonera rubanda yuko atazahorana nabo. Yesu ashimwe. Amaze rero kubireba yagiye abwira ko atazahorana nabo, bakagira ubwoba bakikanga, bikaba ahantu cyane niba ntibagira bishyikire, ariko nabona uko muzahuraho rero, nubwo azabona yagiye tutakiri kumwe, nubwo azabona kuwe muri mwebwe, ariko ntabwo muzasigara gupfunda, ntabwo muzasigara mutagira kirengera, ntabwo muzasigara mutamenya amakuru yanjye, ntabwo muzabirangiye, ahubwo uzabohereza umwuka wera. Haleluya. Ibisezerano rero abari icyo gihe bagira ngo ni ibyabo gusa, ariko natwe abantu bavuze ku ngoma ya Yesu tuzungukira bakirashira Imana kubera yuko yakohereza umwuka wera. Haleluya. Rero ntabwo ari icyo gusebanyanira yabwiye n'ibindi byinshi, ariko agerageza kubasobanurira ngo ariko uyu mwuka wera ubundi harimo n'abatabyumvaga. Bari bazi Yesu kuvura ibintu byinshi bakajya bagahanga, bari bazi Yesu ugenda hejuru y'amazi, bari bazi Yesu uvura abarwayi, bari bazi Yesu nyine muri iriya konsasi twagombaga, bari bazi Yesu n'abantu babanye nawe, bari bazi Yesu bamuzuko, ariko ntibari bazi amakuru y'umwuka wera. Yesu ashimwe. Noneho aravuga ati rero uyu mwuka babwire ntabwo ari uwanjye,
Yesu yegera kure. Yesu ashimwe.